bitabe iwanjye bagiye mu nama yindi babiguriramo imihoro baguriye bari bafite inkota baracyaza aza kurara iwanjye banizeho abagereye iwanjye afite iryo banga njyewe ntaryo nzi turamwakira nka mwene data dusenga n'imana biremera igihe kigeze tugendana dutyo ngiye kubona mbona naguye mu gaco k'abambuzi gafatanije nawe bari bafitanye ibanga ryabo baraye mu nzira turi bucemo njyewe ntabizi nikanguye rero bantema bakintema sinamenye ko ari uko bantemye nagize ni wenda ubwo kubera ko hari igihe kibi cy'intambara mwagiye mwumva mu burengerazuba cyangwa se n'amajyaruguru nonge ndibwira ngo ubwo nabacengezi wenda batuteye nk'igisasu nibwira ko ubwo dupfuye birangiye ndibwira nti wenda ngo n'uri inyuma yanjye abaye uko mbaye naho bari bantemye bamurushye iyo nkota banturutse inyuma bamusha icyico ngwa mu rutoki ahantu narindi nkibaduka muri iyo nsina y'urutoki byari umwijima bimva mu maso ngiye kubona mbona ikirere kirakingutse imirabyo iracanye mbona abagabo bahagaze imbere bafite imihoro n'inkota ikintu cyantangaje ni uko nabonye muri bo na ya nshuti yanjye twari kumwe nayo ibarimo mbona barantemye ndanabavugisha ndavuga ibyo mushaka nimumbabarire mubitware ariko ubuzima bwanjye mu bureke mbwira n'iyo nshuti yanjye mbese kuri n'inshuti yanjye nkabo ngicyo ntagukoreye ni nk'igiki ese ubundi utatinya amaso y'abantu ntujye utinya n'imana ni nk'igiki naba ntaragukoreye wagira ngo ngukorere uyu munsi ngiye kubona rero mbona abadayimoni nyine urabyumva n'uri kunyumva wese bari bazikutse mbona bindangiriyeho ukuntu nk'umukozi w'imana wayikoreye numvaga nyine urupfu kubera ko urupfu ni inzira ya bose ntabwo nari nkirutinya ahubwo numvise rwinjiyemo kuko nta bundi butabazi nabonaga nagira noneho mu kwirwanaho bya kimuntu kuko mu rwanda navutse bavuga ngo uhiriye mu nzu ntabwo uriya apfunda imitwe igihe ndi gusamba nirwanaho numva uwari inyuma nari nabonye kuko abari bamagaze imbere bari batatu waza ari uwa kane antera icyuma mu ijosi noneho gihita kimaramo imbaraga kimazemo imbaraga numva noneho bwa buzima bwanjye uko nari mbwizeye buranshitse igihe ndi kwegera uko nari ngiye kwegera b'imbere wenda ngo nirwaneho kuko iburyo bakwahuranyeho ya nkota ntumiranije n'uwa ntemaga ikiganza kimpagukaho ndeba kigwa hasi ndakibona urumva ni nayo mpamvu nahise nza muri bya byiringiro ijambo ry'imana turi nko mu bice bine cyangwa cumi na bine byo muri yobu niho hari ijambo rivuga ngo haracyari ibyiringiro yuko iyo igiti gihe cyongera kigashibuka rero aha kuri iri jambo mvuze ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo numvaga mu buzima bwanjye kubona urugingo rukuvaho urureba numvaga nta rindi garuriro numvaga nta bindi byiringiro ariko imana yari ifite umugambi ko igihe nk'iki uzanyumva kuri iri jambo uzambona se kuko n'ikoranabuhanga ubu ryamaze kugera ku isi no mu rwanda rwacu yigirira icyizere niba nta maboko mfite ariko imana ikaba imbeshejeho kandi nkaba mbabwiye ko n'umugabo mfite n'abana abana banjye bakaba biga umudamu akaba abayeho neza turi mu nzu tudakodesha ni uko hakiri ibyiringiro kandi ibyo byiringiro tubikesha mu kubaha imana no guca bugufi kubera ko hari ijambo nigeze nsoma muri zaburi rimbwira ngo nta muntu wakoreye imana uwikoreye amaboko
haracyari ibyiringiro bene data, haracyari ibyiringiro inshuti z'umusaraba, haracyari ibyiringiro yuko igiti gitemwe cyongera kigashibuka. Nubwo ndi mu mavuta y'iri jambo, ntabwo ari uko narindetse ibyambayeho, ahubwo ni uko numvise Imana kuko yaraturokoye urupfu rukomeye rutyo. Ikibazo Imana ifitanye n'abantu ni uko abo yarokoye bahindukira n'ubundi bakagira umutima nk'uw'inyamaswa, bakagira umutima nk'uw'ubugome, akifuriza mugenzi we ikibi kandi nawe ari umwe mu b'Imana yarokoye, akagirira abandi nabi. Ni nacyo cyerekezo cy'iyi si, uragendana n'umuntu ukibwira ngo ni umuntu, ariko mu mutima wiwe hari byinshi byamuhindura nk'utari umuntu. Unteze amatwi rero, iri jambo riramfashije. Yaturokoye urupfu rukomeye rutyo, mu bo yarokoye nanjye. Urumva mfite ubuhamya, mfite imbaraga zo kubivuga. Igihe bandemaga ikiganza kiguye, ntabwo bandekeye aho, banjombye ibyuma kurinda bandemye ukuboko kw'imoso, baraguca kurashira, banjyamisha ahantu bancurika ku musozi, umutwe bawushyira hasi mu mukingo, bankubitisha ya miboro, umutwe barawutema, amaso baratema, kwasigaye na ko ari uguce baragutemye. Ariko Imana ntiyabuze kungirira neza, ndacyari mu murimo wayo. Hanyuma rero babonye ko mfuye baragenda, aho bagendeye abatambutse bazindutse kare kuko byari mu rukerera, banemye mu masaa cyenda z'igitondo nka 40 gutyo. Abahasanze rero uwo murambo, bumva ngo umutima urahirita, bashaka uburyo bwose bakwidefanda ngo uwo murambo byibuze utanabakoraho, bawugeze ahantu wenda mu buyobozi no mu bitaro. Nibonye ndi mu bitaro, aho nkangukiye nturutse mu mubiri, nsanga nta maboko mfite. Mu by'ukuri nubwo twasomye iri jambo, maze iminsi mfite ijambo umwuka yampaye kubwira abantu. Ijambo dusoma mu gitabo cya Yobu igice cya 34 umurongo wa 14 n'uwa 15, hariho ijambo rikomeye. Ijambo rivuga ngo sinzi niba twanafatanya kurisoma, ariko ni ijambo rivuga ngo yakwitegereza abantu ikisubiranira umwuka no guhumeka byare. Ibyaremwe byose byapfira rimwe, umuntu nawe agasubira mu mukungugu. Akaga n'ingorane abantu bafite muri iyi minsi nuko ntiyiyumvamo ubumuntu, kuko iyo abwiyumvamo ntiyagatekereza kugirira mugenzi we mwene se nabi. Uyu muntu rero nawe ntabwo atekereza ko Imana yaremye abantu ikabahumekeramo umwuka, ntabwo aba yumva ko na uwo mwuka yawamburwa ku isaha igihe kigeze. Bamaze kundema, nabaye mu bitaro igihe gito nk'amezi atatu. Igihe kigeze rero nganira n'Imana, ni nabyo byiringiro rero navuze bene data muri kunyumva, ko umubabaro nari ngize muri ubwo burwayi aho mu bitaro wanteye kujya kure nivovotera Imana cyane, ko bantemye ari kuwa kane, kandi ku cyumweru nari niriwe mbwiriza kuri paruwasi yacu ya Ryabizige, nacuranga kitari, naba ndirimbye ngacuranga kitari, ariko ari kuwa kane mbona barandemye banyambuye amaboko yanjye. Nivovotera Imana rero nagiraga ngo iri jambo unyumva wese ariho agaciro. Imana yacu ifite amaboko, Imana yacu iravuga, Imana yacu iteye ubwoba, Imana yacu irarinda, ni nayo yaturokoye urupfu. Nagiraga ngo rero umuntu wari wihebye abuze amahoro yongere yigirire icyizere, yumve ko iyaturokoye urupfu na n'uyu munsi kiturokora. Kandi yaturokoye urupfu ikaba ikiturokora, iduhaye n'ibyiringiro bivuga ngo izongere iturokore. Imana ishimwe cyane.
ubuzima bwanjye bwari gutura vuba ahacecekerwa mu gicucu cy'urupfu.